uyu munsi ni icyumweru abenshi mwagiye mu materaniro abandi ijambo ry'Imana twagiye tubyumva hirya hino no mu izi ndirimbo ijambo ry'Imana riba ririmo ushatse kuvugana nuko uyu mwanya dukurikije amasaha aho ageze nabona twagomba gutangira saa 8 ariko twatangiye saa 9 ntabwo ari impamvu zaduturutseho n'urugendo rurerure ibyo rero muri hangana natwe turakora ibyihuta kugira ngo tuzaza kubakereza bityo rero umwanya twagomba kwinjira mu ijambo ry'Imana ariko nkuko nari maze kubivuga mwaryumvise kenshi reka twinjire umwanya w'umuhango w'uyu munsi dusabe nyakubahwa regionale wa regio ya Binogo dufashe muri uwo muhango. Haleluya. Mfashe umupastori ariko mfite izina nitwa Habiyeze Tomasi ni regionale wa regio ya Binogo mu karere ka Nyamasheke. Winjiye mu uyu muhango rero nyirizina wo gusezeranya Wiri na Vestine. Mbere yo kugira kwinjira mu uyu muhango ndabona Wiri na Vestine nkurikije umunezero bafite kandi uri mu gihe ntabwo njya nihanganira gusezeranya umukwe n'umugeni ntamaze kubabwira ngo uko bicaye aha imitima yabo ihindukire ive mu ngendo bavuyemo ive mu mirimo bawushye bategura ubukwe muri iyi minsi ive mu kwibaza asubiza umutima avuga ngo ese runaka ko ataje hano naramutumiye aho turakundana ibyo byose nibabivemo. Uyu ni umunsi ukomeye Wiri na Vestine. Uyu ni umunsi ukomeye ni umunsi urenga cyangwa usumba iminsi yanyu mwabayemo. Hari abantu bajya bashenga bagakabya nakoraniye umuntu yavugaho gatoya ko ahari hari igihe baba badakabije cyane. Hari abantu bajya bavuga ngo iminsi y'umuntu ngo iminsi mikuru ngo y'umuntu ibaho ngo ni 3 bakavuga umunsi wo kuvuka bakavuga umunsi wo gushyingirwa bakavuga n'umunsi wo kuva mu mubiri. Ariko umunsi ukomeye muri yose ni umunsi uyu nguyu umunsi wo kuvuka. Nta nyiri kuvuka ntabimenya yakabaye yabimenye byajya bigera mu gihe cyo kujya mu murenge bajya kwandikisha amavuka ye ntiyagenda ababyeyi be abo akigendera aho kavuga itariki yavutseho n'isasha akayivuga ariko ntabyo abazi. Yamaze kuvuka ababyeyi baranezerwa impundu zikavuga ibikoma bikanyobwa amafanta akanyobwa ariko umwana ntabyo abazi. Uwo munsi rero nubwo uriho ariko umuntu ntawumenya. Umunsi rero wo kuva mu mubiri nawo ntawumenya. Ariko umunsi nk'uyu ni umunsi ukomeye. Mwahawe amadiplome mwakoreye mwiga mwese ndabizi ko muzifite ese niza kaminuza mwagiye mutumira inshuti zanyu ariko uyu munsi wo ni umunsi urenze iyo ni umunsi urenze iyo kuko Wiri umugeni Imana iguhaye ni umugeni wavuze utazi aho azaturuka ariko Imana yari ibizi. Ni umugeni ababyeyi be baguhaye uzaza akaba iwawe iteka n'iteka. Hari abajya batuma ntinda kandi aribo iyo mbajije umusore amasezerano umusore akavuga gahoro kandi abakiri umusore nyine birambabaza. N'umugeni kandi nawe ni nk'uko cyo ni kimwe. Icya kabiri iyo nshingira umusore n'umugeni we uretse ko Vestine nawe ntamubuze mu maso ariko ndamwengeza kandi naseka ndabimenya. Njya nanga gushingira umukwe n'umugeni barakaye. Urambwira ngo warakarira umugeni cyangwa umugeni akarakarira umukwe ukazasekera ndi ntawe. Rero iyo usetse na shitani wa wundi ujya wanga ingo z'abashakanye hakabigeza n'amakaduruvayo
bene uyu munsi bawibuka utari ko mugabo wanjye nubwo asa n'umbwiye nabi ariko hari igihe ngeze asekera n'umugabo kandi nawe akabigenza atyo. Mbasabe rero ngiye kubasezeranya ibyo mbasabye murabinkorera, ibyo musubiza murabisubiza muvuga cyane. Singize ngo muhamagare inyoni zitabuka hariya zihagaze yari zibe mu biti, ariko urajya usubiza mu cyubahiro cyawe. Wiri na Vestine, uyu ni umunsi ukomeye. Urabona abantu baratuje, abantu bari hano nk'uko pasiteri yabakiriye bavuye hirya no hino. Nanjye kubona avuye i Nyamasheke nkaza hano, urugendo uruha agaciro cyangwa se uburyo uha agaciro, nuko ndagukunda nabo bose baragukunda. Uretse ko uno munsi ari ku cyumweru abantu baje mu rusengero bakaruhuka bakagira gute, iyo aza kuba ari nk'umunsi w'akazi, reba akazi bari bahagaritse kuri uyu munsi uko kangana. Ibi ni ibyerekana ko abantu bagukunda. Ikindi kintu gikomeye gituma uyu muhango umukwe n'umugeni batawukinisha ngo bumve ko ari imihango imeze nk'indi yose, ni umuhango bakubwira waba utagize ikintu wumva ntabwo uzongera kujya gutereta pasiteri w'iyi paruwase ngo umubwire ngo wa munsi baranshingiye ariko ibyo nari mpugiyemo ngo ntabwo numvise nimunsubiriremo. Uyu muhango ntugusubirwamo, uranyumva? Ntabwo uyu muhango ugusubirwamo, n'uburyo usubirwamo ni uburyo abo bisaba kwifuriza. Niyo mpamvu rero bene uyu muhango utawutegeye amatwi ngo wumve biba atari byiza. Ikindi kandi bene uyu muhango gituma ugomba kwitegera amatwi, ndetse n'aba bashingiwe natwe hari igihe tuba tuboneraho umuntu akongera agasubira ibusore. Nanjye ndi kubashingira nkongera nkibuka uko nari ndi kumwe n'umufasha wanjye cyangwa inkumi yanjye. Ikindi gikomeye cyane ugomba hari ibyo uyu munsi harabazawukubaza. Mwabonye ko hano hari abafite za pareyi bari gufotora, bazabyerekana. N'abataje hano ubukwe bwawe bazabumenya. Cyo ni kimwe. Icya kabiri, hari abandi bantu bazakubaza ndetse kuruta abangaba. Nitumara kubashingira turabasabira imigisha, turabasabira urubyaro. Hari abazakubaza rero banebe nibamara kuvuka bamaze gusobanukirwa, barebye ifoto yawe iri muri salo, bakabanza kureba, azajya yirebaho anakurebe, nayirebaho akurebe, nayirebaho arebe mama, azakubaza. Kuko uno munsi ntahari. Atese papa, aba bantu ni bande? Uti ni jewe. None se ubi muri kumwe ninde? Uti ni umunsi mwabana mwe, ni umunsi ndashingiwe na mama wanyu. Nibakubaza impanga yari yajemo urubariro, bazakubaza se papa, kuki mama wamushingiwe urakaye? Urakare, wumva wishimye, uyu mugeni Imana iguhaye uje kubi wawe iteka n'iteka. Ndabizi neza ko turi mu majyambere. Umusore nubwo ufite igitanda, iyo baza basanga hariho ishuka, waryama ko wumva ubyumva, hogaga amazi yenda ko wumva uyumva. Bajya bavuga ngo umusore ni yize imizi kwicyura, watahiraga ushakiye. Ariko apana, ubu noneho ubonye umufasha uzajya kugira inama, uzajya yongera ubwonko bwe ku bwawe kakugira inama, uzajya gusengera mu gihe ufashe urugendo, uzajya guha ibyo kurya amaze kubisengera, uzajya usa n'urota nabi yenda mu mirimo wirimo wikanga ati humura mugabo wanjye. Urumva, uyu ni umunsi utagomba gukinisha, ni umunsi ukomeye cyane. Ndagira ngo rero mubakorere ibyo mugomba kubakorera. Protokole ahahinamiranye karuvati muhinure mu birangize, n'umugeni nawe ni nk'uko. Kuko nimurangiza murajya kwicara hariya, ntimugaruka ahangaha. Naje gushyingira Wiri na Vestine, nta wundi muntu bubonaho. Yitonde rwose nicyo yaguhamagariye. Wiri, kubana inshuti nyinshi, niyo inshuti wigeze ugenda ukabona bari kujya baguhanagura. Uraryoshye nibaguhanagure, maze niwumva umaze guhagarara neza mu ipataro yawe, uhagaze neza, ukumva ikote ryawe urihagazemo neza, basubireyo ngushyingire. Bakundwa cyane,
duteraniye hano mu maso y'Imana na y'aba bagabo gufatanisha hamwe Willy na Vestina mu gushyingiranwa kwera. Uwo mubano no w'icyubahiro washyizweho n'Imana mu gihe cyo kurema kugira ngo biheshe abantu bose umugisha, urindwa n'amategeko ya Mose, uhamya n'amagambo y'abahanuzi, kandi wubahirizwa n'ibyigisho by'Umwami wacu Yesu Kristo. Umubano w'umugore n'umugabo ni ugufatanya akaramata, bituma basiga abandi bose kugira ngo babe umubiri umwe. Uko kubana akaramata kwakoreshejwe n'intumwa kugira ngo zisobanure gufatanya kwera kwa Kristo n'itorero rye. Kubw'ibyo nta muntu ukwiriye kubikora abiturumbukiye cyangwa atibwiye, ahubwo abikore yitonze kandi yubaha Imana. Ese iri jwi ryanjye naryongeraho mikoro, ubu ni muri kumva? Muri kumva? Willy na Vestina, ndabahugura mwembi nk'uko muhagaze imbere y'Imana, ngo mujye mwibuka yuko urukundo n'ukwingirwa byonyine ari byo bikwiriye ngo bibe urufatiro rw'urugo rukomeye ruri mu munezero. Kristo wiringirwa mube kugeza ku rupfu ababera icyitegererezo. Iyi ntumwa Pawulo ibabera umwigisha yanditse iti: urukundo rurihangana rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Rwishimira ukuri, rubabarira byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Niba mugumanye urukundo bene urwo, mugafatanya akaramata, mugashishikarira gusohoza amasezerano musezeraniye aha, imigisha y'Imana izabazaho, n'urugo mugiye gutangira ruzakomeza ibihe byose uko ibintu bizajya bihinduka. Muti amen. Willy, wemeye Vestina kwaba umugore wawe ushyingiwe, mukabana kubana kwera kw'abashyingiranywe. Uzajya umukunda, umumare umubabaro, umwubaha, umurinda, ari muzima cyangwa arwaye. Uzareka abandi bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara mukiriho mwembi. Niba ari kubyemera ko ariwe muri gusezerana, akurebe nawe umurebe, uvuga uti mwemeye niho kandi baguha amashyi. Niba byumva, niba ataguha amashyi barabatumvise ijwi ryawe. Mwemeye nuko ni mu mutima. Reka mbaze Vestina nawe. Vestina, wemeye Willy kwaba umugabo wawe ushyingiwe, mukabana kubana kwera kw'abashyingiranywe. Uzajya umukunda, umumare umubabaro, umwubaha, umurinda, ari muzima cyangwa arwaye, kandi uzareka abandi bose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara mukiriho mwembi. Niba ari kumwemera baguha indangururamajwi usubize nk'umugeni wa Yesu Kristo uti mwemeye ntyo. Amen. Ndagira ngo rero natinze, arandi magambo ushaka kuvuga ariko nkayavuga maze guhabwa uburenganzira. Nta kindi waba nabonye uwo muntu aze hano. Yaje? Hari uhari? Ba Vestina mwarabonye ibyangombwa byose bisabwa, kandi unambwire n'iminsi baguhaye ndaheraho nshingira yazarangira Vestina akagaruka iwanyu niba mubyemera. Ni icyo nitwa Gasagure Fremu, nkaba mpagarariye umuryango n'umukobwa. Iminsi yo nta minsi bampaye ko bazabana akaramata. Imana iguhe umugisha, ndabashimiye cyane. Impamvu nabibajije, umubyeyi agira uruhare ku mwana we, dore ko n'umwana rushya. Iyo rero muvuga yuko namara ibyumweru bibiri arabagarukira, yahagararaga nabyo. Ibyangombwa byose barabiduhaye, ikindi ni urukundo rw'Imana. Nuko rwose Imana ibahe umugisha, nibongere bakoshimire.
asubireyo. Aye utazamara ibyumweru 2 ngo asubireyo, utazamara ukwezi ngo asubireyo, utazamara umwaka ngo asubireyo. Umugeni uhawe igihe cyose urumva umugeni afite agaciro, sibyo? Ndagira ngo rero muri kano kanya icyo ushaka gukora, ndagira ngo mufatane mu biganza mugiye gusezerana noneho byimbitse, mufatane mu biganza by'iburyo. Mbanze ko amasezerano bagiye kugira ari ukumbeshya, kuko iyo umugabo ubaye umugabo ubaye umugore, iyo bafatanye rero njya nkunda kubivuga, ni umuhango njya nkunda gukora sinyabyibagirwa. Nshaka nyine niba bafatanye aramufata mufata akumva nyine ko amufashe mu biganza bo bagiye gusezerana. Ahangaha mu biganza habamo ibintu byinshi mu biganza. Murabizi ibintu biba mu biganza. Mu biganza umugore nimwo yumvira umugabo ko azahahiha akaricyura. Mu biganza nimwo umugabo yumva ko umugore we naterura inkono ishyushye mugize abashonje atazahitura hasi ngo kuya bimeneke, abyumvira ahangaha. Aha rero mu biganza habamo ikintu bita marenga, murumva? Ubwo bafatanye gutya, hari igihe banajya bumva hari ibintu bibaye byiza akamunosha, yumva ko ibintu bigiyemo akamunosha. Kandi ibi ngiye kubakorera gutya, bafatanye gutya, bari bongere bagira bati ariko umvise ukuntu byari bimeze neza. Ndagira ngo rero mufatanye gutyo, ngiye kuvuga amagambo muyasubiramo, kandi abandi batega amatwi bihangana. Nimurebane yewe wiri ndakwemeye Vestina kuba umugore wanjye nishingiriwe ngo tubana akaramata uhereye none mu butunzi no mu bukene mu byishimo no mu byago urwaye cyangwa uri muzima njye ngukunda kandi ngukuyakuya kugeza aho urupfu ruzatandukaniriza kandi mbikurahije ukwizera ntyo. Nimubashime mukabyara. Nyuma rero mwe murakuranye ibiganza, Vestina atega ikiganza cye hanyuma n'ikiganza cyawe, nibirangira gume gutyo. Yego atega atya mufate nyine. Aratega ikiganza cye, sibyo? Nibo banza ngongeye mufatanye. Mureba muhembi. Yewe Vestina ndakwemeye wiri kuba umugabo wanjye nishingiriwe ngo tubana akaramata uhereye none mu butunzi no mu bukene mu byishimo no mu byago urwaye cyangwa uri muzima njye ngukunda kandi ngukuyakuya kugeza aho urupfu ruzatandukaniriza kandi bikurahije ukwizera ntyo. Nuko iyi mpeta nyiguhaye ngo ibe ikimenyetso n'isezerano byo kwizerana kwacu kudahinduka n'urukundo rwacu ruhoraho. Mubashime. impeta nyiguhaye ibe ikimenyetso n'isezerano byo kwizerana kwacu dahinduka n'urukundo rwacu ruhoraho. Nuko ni mumushime. Reka rero dusengere uru rukundo nkuko barusabiranye. Mana ihoraho muremyi kandi murinzi w'abantu bose, utanga ubuntu bwose bw'umwuka ukarema n'ubugingo budashira. Turakwinginze ngo wohereze umugisha wawe kuri uyu mugabo n'uyu mugore
wowe nako tubasabira mu izina ryawe kugira ngo mu kubana biringirana bashobore gusohoreza hamwe by'ukuri amasezerano bagiranye no kuyarinda, kandi bashobore kubana iteka mu rukundo rutunganye no mu mahoro, kandi babeho bakurikiza amategeko yawe ku bwa Yesu umwami wacu. Amena. Kuko Wiri na Vestina basezeranye ibyo gushyingiranwa kwera, kandi bahamirije ibyo imbere y'Imana n'imbere y'aba bantu, kandi basezeraniranye kwizerana kwabo babyerekanisha batyo mu gufatana mu biganza, mu gufatana mu biganza no mu kwambikana impeta. Nuko rero kubw'ububasha nahawe bw'umupasiro wa Yesu Kristo mvuga yuko ari umugabo n'umugore bashyingiranywe. Mbivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Nuko ab'Imana yateranije hamwe umuntu hakabatandukanye mu bw'iti amen. Ndagira ngo ngwino pase. No. Umupasiteri wagize impunyu agiye kubafata, ntabwo ari kumufata, umugabo abamureba. No kugeza amagingo hari ikindi mutarankorera. Ntabwo turabasengera hagati hakinyuramo umwanya. Ntabwo ushaka ko mu kuryama kwanyu no aho muza nimwegeranye ubwonko, kuko ubwonko bwanyu bijya kubutekerereza hamwe. Nimwegerane nimushaka muge turi kubasengera, maze mujye mwumva uko bigenda muri hamwe, umwe yumva uko umutima wundi utera. Mwami Imana yacu, Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye Mwami Yesu kuri ubu bukwe wateranije uyu munsi. Mana, tukweretse ubukwe bwa Wiri na Vestine batweretse kuri uyu munsi. Mana, ni ubukwe bwiza, ubukwe bw'abana b'Imana, ubukwe bw'abakirisitu. Turagushimiye ku masezerano bakoreye imbere yawe n'imbere y'iteraniro. Mana, turagushimiye ko wabafashijemo, kandi n'umupasitori ukoze uyu muhango nawe Mana wamufashijemo, turabigushimiye. Amena. Uwiteka Mana yacu, Mana isumba byose, wagize neza kuko uhujije Wiri na Vestine. Uyu munsi bakaba bagize urugo rumwe, babaye umubiri umwe kuri uyu munsi. Cyo tubasabira n'umugisha, turabasabira umugisha mwinshi uva iwawe, umugisha